Ni amakuru akomeye cyane, ni igitondo gikomeye cyane ndetse ni amakuru adasanzwe akomeje kugenda avugwa mu gihugu cy'Ubushinwa naho ibintu bikomeje kugenda bihindura isura. N'urugamba rudasanzwe ni bimwe mu bidasanzwe bikomeje kugenda bigaragaza neza ko Perezida Xi Jinping ashize amanga mu kuburira ikirwa cya Taiwan gikomeje gushaka gukorana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kari ukugishyira mu byago bikomeye cyane kandi bagomba kureba kure bakabasha kuba bahagarika ibitekerezo baba barimo. Amwe mu makuru tugiye kugenda tugarukaho ni umuburo ukomeye cyane ndetse no kumenyesha Taiwan yuko batazongera kuyingingira kuba yahagarika ibitero yabishaka kuba yajyamo, ndetse ikaba yahagarika ibyo ihuriyeho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, dore ko Beijing ivuga ko ari bwo bwa nyuma ivuze aya magambo ndetse izongera kugira ikivuga ari ukurangizanya n'ikirwa cya Taiwan. Iyi ni message ikomeye cyane ndetse n'umwiteguro ukomeje mu gihugu cy'Ubushinwa, ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera ku bundi buryo budasanzwe. Nkwaho ikazi ikomeye cyane ku makuru tuba twaguteguriye ku mutekano politiki na diplomasi. Wahisemo neza wabashe kuba wakanda subscribe ni kuri buto y'umutuku, biba byiza iyo ukoze ukazogera kuko notification cyangwa se amenyesha byacu bikomeza kugenda bikugeraho igihe amakuru yo n'urujya n'uruza nk'uko nabikwemereye ko ku kibuga cy'imirwano tuba duhari kandi amakuru tuyagukurikirira. Ikinyamakuru Al Jazeera dukomeje kugenda dukuraho amakuru agiye atandukanye ndetse amakuru akomeye cyane nk'uko bikomeje kugenda bigaragara kuri page z'amakuru n'ibitabo, ndetse iyi ni imbehe ikomeye cyane y'amakuru adasanzwe. Mukanda subscribe mwimbi kwibutsa ko ni kuri iyo buto y'umutuku, biba byiza iyo ukoze kukazogera kuko notification cyangwa se amamenyesha yacu bikomeza kugenda bikugereraho igihe. Byaje kugaragara rero ndetse ku kinyamakuru Al Jazeera cyanditse amakuru akomeye cyane avuga ku kirwa cya Taiwan cyakamejeje ndetse kikaba ari ikirwa ndetse gikomeje kugenda kigaragaza neza ko mu gihe Ubushinwa bwaba bushaka kushora intambara kuri ibi birwa bya Taiwan nacyo cyiteguye kuba cyabikora kandi vuba cyane byihuse. Ni mu gihe Taiwan yamaze kujyana ubufatanye bukomeye cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwo iki gihugu cya Taiwan ndetse cyangwa se ibirwa bya Taiwan dore ko Ubushinwa butemeza ko iki ngiki ari n'igihugu, cyaje kujyana amasezerano akomeye cyane na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zemeye kohereza intwaro zidasanzwe ku kibuga cy'imirwano ngo zijye gufasha ibirwa bya Taiwan mu kwirwanaho ku gihugu cy'Ubushinwa ndetse gishaka kubagabaho ibitero, Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero ejo bundi byaje kugaragara ubwo zagurishaga intwaro zidasanzwe kabuhariwe intwaro zinje muri iki kirwa cya Taiwan. Ibi byagaragaje umwiteguro ukomeye cyane ndetse no gushaka kuba bakihagararaho banemeza ko igihugu cy'Ubushinwa biteguye igihe cyose kizaterera ko bazarwana nacyo. Taiwan ni kimwe mu bihugu cyangwa se mu birwa byaje kwiyomora mwaka w'1950 ku gihugu cy'Ubushinwa. Gusa guhera uwo munsi Ubushinwa ntabwo bwari bumeze neza ndetse bwavuze ko igihe buzongera kwisuganya buzakora buri kimwe icyo ari cyo cyose kugira ngo bubashe kuba bwagaragaza icyo bari cyo. Mu gihe rero Ubushinwa bwemezaga neza ko byanze bikunze bujye gukoresha imbaraga zose zishoboka ndetse bukavuga yuko ibirwa bya Taiwan bizongera bikabyigarurira ndetse mu gihe ndetse byaba ku neza cyangwa se mu gihe cy'intambara bariteguye. Ibyo byarakomeje uwo mwuka urakomeza, Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kuwumva zavuze yuko zungutse ndetse bizibanye amahirwe menshi. Dore ko Perezida Kim Jong-un wa Korea ya Ruguru yaje kwemeza yuko iki gihugu ari inyungu ikomeye cyane mu guteza intambara ku isi ndetse mu bice bigiye bitandukanye bigihereza izindi mbaraga zidasanzwe, zikaba ari imbaraga zikomeye cyane ndetse ku Banyamerika nk'uko bikomeje kugenda bigaragara neza. Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero uko birimo biragenda bigaragara ni kimwe mu gihugu gikomeje kwikomwa n'ibihugu bigiye bitandukanye ndetse binemeza yuko iki gihugu gikomeje gushaka kuba cyazambye umutekano w'isi yose ndetse kivuye inyuma nk'uko bigaragara. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo zikavuga yuko nta kibazo zakagiranye n'ibihugu bigiye bitandukanye, byibwira yuko rero uko byagenda kose ndetse byaba bifite indetse kuba byagihagarika cyemeza yuko nta wenda kuzagihagarika habe na gatoya kandi imbaraga bizera ko bazifite inshuro eshanu ku zindi. Ibi byagaragaye neza ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabwiraga ko Nancy Pelosi agomba kwinjira mu birwa bya Taiwan, bimwe mu byateje ikibazo gikomeye cyane ndetse n'intambara y'urujya n'uruza hagati y'ikirwa cya Taiwan n'igihugu rero cy'Ubushinwa. Dore ko imyitozo ikomeye cyane yaturutse kwa Perezida Xi Jinping ushize amanga mu kurwanya iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise itangira kandi vuba byihuse cyane.
Ibi byagaragaje neza Amerika yuko igiye kuba yashyirwa kwiherezo kandi ko bigiye kugaragaza neza ko ibivugwa n'ibihugu bigiye bitandukanye yuko iki gihugu cyari cyo kubwa kera ndetse kugeza uyu munsi ubu ari igihugu cy'amagambo bigiye kujya mu bikorwa. Amerika yisubiza byihuse cyane ibwira Ubushinwa ko yiteguye kandi ishobora kuzabura sawa bikabibabaza. Ubushinwa buti natwe turahari kandi twiteguye kurwana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishaka kuba zahungabanya umutekano na politiki y'igihugu cy'Ubushinwa. Ibi bigaragaza neza ko ngo Ubushinwa buvuga yuko rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari kwivanga muri politiki yabwo kandi babona ibi ngibi bitakabaye. Leta y'Ubushinwa rero irashinza igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuguma gushuka ikirwa cya Taiwan kandi mu gihe bazagishyira mu bibazo ntikibashe kuba cyabyikuramo. Dore ko ibyo bashingiraho abagomba kurebera ku gihugu cya Ukraine. Gusa kugeza uyu munsi muri Ukraine ho ni ibindi bindi, dore ko Ukraine yamaze kuba nk'iyari ya mavubi aho urugamba rukomeye cyane ndetse rukomeje kwambikana hagati ya Perezida Vladimir Putin ndetse na Perezida Volodymyr Zelensky ukomeje kugenda yivuga imyato n'ibigwi bikomeye cyane ndetse ku kibuga cy'imirwano. Noneho ubu ngubu ibintu byakaze muri Izium mu gace gakomeye cyane. Ingabo z'u Burusiya zirimo zarwana no kwigobotora umutego zaje kugwamo zitawuteguye. Ni mu gihe kandi rero ryo kuba rero ihakorwa icyitwa iperereza riri hejuru cyane na operasi ikomeye cyane ku ngabo z'igihugu cya Ukraine zirimo zirabarezwa mu birindiro byo muri kano gace, dore ko none ibitero birimo biraza muri Kherson birimo biraturuka mu gace ka Chechnya nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Perezida Volodymyr Zelensky ndetse nawe akaba akomeje kwibaza ku rundi ruhande uburyo amakuru ingabo z'igihugu cy'Uburusiya zirimo kuyamenyamo ku rugamba. Gusa Vladimir Putin afite ba maneko bari ku rwego rwo hejuru ndetse bakomeje gutara amakuru uko bukeye n'uko bwije, dore ko ku munsi w'ejo aba ba maneko baje kwemeza bikomeye cyane icyitwa ibihugu bigiye bitandukanye byo mu burengerazuba byakimejeje mu kurwana ndetse no kurwanya Perezida Vladimir Putin kubw'igikorwa cya gisirikare yashoye ku gihugu cya Ukraine, dore ko batari babikeneye habe na gatoya. Gusa Perezida Vladimir Putin akomeje kugaragaza ko urugamba rwamujyanye mu gihugu cya Ukraine atazigera aruhagarika habe na gatoya. Vladimir Putin umwe mu bagabo batavugirwamo ndetse ukomeje kugaragaza imbaraga zikomeye cyane. Uyu mugabo kandi akomeje kugenda yereka isi yose yuko akomba kuba yakiva inyuma ndetse akarwanya bikomeye cyane cyitwa abangabo ndetse za Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no mu bindi bihugu by'umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare NATO. Turagarukaho kureka tugaruke ku mwanya gato ndetse w'umuryango w'ubwirinzi wa gisirikare NATO mu Burayi ukomeje kugenda uvugwa nawo mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. NATO ni umuryango rero ukomeye cyane ndetse ufite imbaraga zidasanzwe, imbaraga z'ubwirinzi, ibikoresho bigiye bitandukanye ndetse ibikoresho bifite urugero rw'ejo cyangwa se ibikoresho bifite ubudahangarwa. Gusa uyu muryango ndetse ntago ukomeje kumvikanwa n'ibihugu bigiye bitandukanye, dore ko na kimwe mu bihugu cy'ikinyamuryango cyakomeje no kugenda nacyo kibivugaho ndetse kikaba cyaneruriye isi yose.